imitungo yindi dufite yose harimo iyo bita ngo ni imitungo yimukanwa ariko nubwo yitwa ngo ni imitungo yimukanwa nta n'umwe uzawimukana ku munsi azarangiza ubuzima bwe ariko hari umutungo Imana yashize mu buzima bwacu nubwo tuzapfa tuzawimukana kuko nta muntu wawutuvuvunuramo nta muntu wawutunyaga n'umutungo utangaje uwo ni wa base ni wa fondation y'iyindi mitungo yose dushiraho ariko uwo mutungo uratangaje abantu benshi ngo baje batinya kuvuga uko nguko ariko kandi Pawulo yaravuze ngo ndashima Imana ngo kubwa ubuntu bwayo ngo njewe nari umunyabyaha ukabije ngo ariko kubwa ubuntu bw'Imana Imana yangiriye ubwo buntu Imana ngo irambabarira ngo imaze kumbabarira kandi gakubabarira kw'Imana si nk'uko abantu abantu baje bababarira ariko bakibuka n'undi munsi mwahura akavuga aturatangiye kandi nurya munsi kandi nejo bundi kandi na burya wagize gutya kubera yuko bo bibuka ariko Imana yiravuga ngo iyo tubabariye ngo ibyaha byacu izibiroha mu nyanja Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rw'Abakorinto ba kabiri ibice n'ibine n'umurongo wa karindwi Abakorinto ba kabiri ibice bine umurongo wa karindwi turajya kongera gusoma Abafilipi ibice bitatu n'umurongo wa munani niba mwahabonye dusomye mu izina rya Yesu twavuze ko ari Abakorinto ba kabiri ibice bine umurongo wa karindwi somye mu izina rya Yesu ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya zibumba kugira ngo imbaraga zisumba byose zibi z'Imana zidaturutse kuri twe reka nongere nsubire muri uwo murongo ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya zibumba kugira ngo imbaraga zisumba byose zibi z'Imana zidaturutse kuri twe Amen. Abafilipi ibice bitatu umurongo wa munani turageza ku murongo wa cumi na kane ibice bitatu umurongo wa munani tugeze ku murongo wa cumi na kane ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu kubw'uwo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo kandi mboneke ko ndi muri we ndafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera kugira ngo mumenye menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kujya nshushanywa no gupfa kwe ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye bene data sinibwira yuko maze kugifata ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere ndamaranira kugeraho dutanguranwa ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru amen Data Imana ishobora byose duciye bugufi munsi y'ukuboko kwawe gukomeye no munsi y'imbaraga zawe n'ubutware bwawe n'ubushobozi bwawe Mana turi imbere y'ijambo ryawe kandi turi imbere y'ubwoko bwawe ubwo wahamagaye umunsi ngo buze kumva ijambo ryawe Mana turagusaba ngo wewe wenyine ubwawe n'imbaraga z'umwuka wera
abarizo zidufasha kandi abarizo zidushoboza abicajwe no kumva ijambo ryawe mana ubahe kuryakira nk'ijambo ry'Imana kandi baryumve nk'iryawe urakoze kuko ubikora ku bw'icyubahiro cya Kristo amen dushimye Imana ku bw'uyu munsi mwiza Imana yaduhaye Imana yatugeneye kugira ngo tubane namwe nkuko n'umuyobozi wa gahunda bivuze hashize igihe tutabonana bitewe n'impamvu ariko uyu munsi Imana yabyemeye Imana yabiduhaye kubera iyo mpamvu turayishimiye Imana ishimwe ndatekereza kuko namwe mwese abagiriye ubwo buntu mukaba muri hano uno munsi mushobora gushima Imana kubwo icyo gikorwa Imana ikoze kugira ngo twongere kandi tubonane Imana ibishimirwe icya kabiri fashijwe n'indirimbo bamaze kuturirimbira hari gitero kimwe baririmbye sibye ko ntaje kumenya uko bikurikirana ariko hari aho mwaririmbye muravuga ngo amfitiye byinshi ngo mu kiganza cye mujya kugera n'ahandi naho havuga ngo niba uri mu bigeragezo cyangwa se niba uri mu ntambara ngo bibwire Yesu arabishoboye izo ndirimbo ziramfashije cyane kandi nanjye no minsi mfite izindi ziri mu kumfasha indirimbo ariko kandi kuririmba kwanjye kukabaguki nyamara ndi mukumva zimfashije cyane hari indirimbo zigera nko kuri zitatu nta nimwe ndirimba ariko ndababwira uko zivuga hari imwe mu ndirimbo zo gushimisha ni 105 iravuga ngo ubuntu bw'Imana butangaje ngo nibwo bwankuyeho imigozi araririmba aravuga ngo se byavuye kuki ngo byavuye kugushaka kw'Imana yonyine undi muririmbyi ni umuririmbyi w'indirimbo z'igiswahili y'ijana na 73 igitero cya kabiri iravuga ngo neema iravuga ngo ubuntu kubwo ubuntu bwinshi kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu atangira aravuze ngo kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu akongera akavuga ngo kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia nono aje kugera handa aravuga ngo kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii na kuitangaza injili ni faida kwetu kabisa izo ni indirimbo zivuga hejuru y'ubuntu bw'Imana n'icy'ubuntu bw'Imana bwakoze mu buzima bwacu icy'ubuntu bw'Imana butugezaho icy'ubuntu bw'Imana butujyanamo icy'ubuntu bw'Imana bwakoze muri twe turaganira kuri ibyo by'ubwo buntu ariko cyane cyane ndashaka ngo tuganirire ijambo rivuze ngo ubutunzi bw'umwuka ubutunzi bwo mu mwuka buri mu nzabya zibumba iyo niyo ntego yacu cyangwa se niryo jambo turi buganireho iravuga ngo ubutunzi bw'umwuka ariko buri mu nzabya zibumba Paulo ni kenshi yakundaga kuvuga ijambo ry'Imana kandi nyine yari umuvugabutumwa yari n'umumisiyoneri yakoze imirimo itangaje akorera Imana kandi ni ngombwa ngo twumve amateka ye cyangwa se twumve uko yakoreye Imana kugira ngo natwe tumwigane niba bishoboka uyu mugabo yakoreye Imana mu buryo butangaje ageraho areba imibiri yacu ayigereranya n'ibintu by'ibinyentege nkeya
ariko ajya kuvuga ngo muri ibyo binyentege nke hari icy'Imana yabikoreyemo, hari icy'Imana yabyujujemo, kugira ngo nono biriya binyentege nke bitari bifite agaciro, ariko kubera iby'Imana ibishyizemo noneho nabirya byari binyentege nke bidafite agaciro bigira agaciro. Imana ishimwe. Nicyo cyatumye avuga ngo ariko noneho dufite ubutunzi ngo muri izi nzabya zibumba, muri izi nzabya zibumba. Paulo yagereranyije imibiri yacu ayigereranya n'inzabya zibumba, inzabya zibumba. Mu gitondo ndimo nsoma ayo magambo narimo ntekereza hejuru y'ibumba n'abantu babumba, abantu batwaye inkono, abantu bagenda bikoreye ibibindi, baranabivuga bakavuga ngo nta muntu wikoreye inkono uterana amabuye, kuko nta muntu ufite ibibindi ushobora guterana amabuye. Kubera iki? Agenda yigengesereye, ajya agenda yigengesereye. Kubera iki? Kuko ibibindi bimenwa n'ubusa, birameneka mu kanya n'akandi bikaba biramenetse. Ibibindi nta gaciro bifite, bifite intege nkeya cyane. Aravuga rero Pawulo ngo nimwe Imana yashize ubutunzi bwayo. Ikindi yabigereranyije aravuga ngo iyi mibiri yacu ngo imeze nk'umuntu w'inyuma ariko ukingiye uwundi muntu w'imbere. Yabivuze nanone hariya mu Bakorinto, aravuga ngo uyu muntu wacu w'inyuma, uyu muntu wacu w'inyuma ngo agenda asaza, agenda ashiraho, agenda agira iminkanyari. Hari ubwo mujya kuvuga muti nuko wewe ushaje niyo mpamvu, ariko nawe aho uri hose n'ejo bundi bizaba byahindutse, uzasanga no mu maso hawe n'isura yawe yabaye iyindi. Si n'ibyo gusa bijya bihinduka, ariko habe n'amajwi azahinduka. Mperutse kuvugana n'umuntu umwe antelefoniye, arantelefona ndamwitaba arambwira ati ariko nariko nshaka muzehe nowe. Ndamubwira nti none se uwo wa telefoniye n'indi? Ati niwe nari na telefoniye ariko ndumva hari undi muntu wafashe telefoni. Ndamubwira nti nta wundi nije. Ambwira ngo none se byagenze gute muzehe, ngo ijwi ryarahindutse? Ndamubwira nti ariko ryabuzwa n'iki guhinduka? Uko umubiri uhinduka n'ibindi nabyo birahinduka. Paulo aravuga ngo nubwo uyu muntu wacu w'inyuma asaza akagira iminkanyari, ariko ni ikoti ritwikiriye uwundi w'imbere, kandi ngo uwo w'imbere we ntasaza, ntajya yisukwaho na biriya biza kuri uyu w'inyuma, ntiyisukwaho n'ayo magorwa, ntiyisukwaho n'izo ntambara. Ngo uyu muntu w'inyuma nubwo asaza, ngo ariko uw'imbere we ahora ahinduka mushya uko bukeye. Uyu muntu w'imbere, uyu muntu w'inyuma arasaza ariko uw'imbere ntasaza. Uyu muntu w'inyuma arapfa ariko umuntu w'imbere ntapfa. Yesu ashimwe. Nagiraga ngo mbabwire ngo muri uyu muntu w'imbere harimo ubugingo, ubugingo budapfa. Turajya kubigeraho tuvuga uwo mutungo ubitse mu nzabya zibumba. Bwana wasifiwe. Ikindi yabigereranyije, Pawulo abigereranya ngo n'inzu y'ingando. Aravuga ngo iyi mibiri yacu ngo imeze nk'inzu y'ingando, ngo umunsi umwe izasenywa kandi izakurwaho. Ariko aravuga ngo nubwo izasenya, ngo icyo tuzi neza ngo tuzi yuko twifitiye iyindi iva mu ijuru, ngo iyo yavuye ku Mana, ngo ntabwo yakozwe n'intoki z'abantu, ariko ngo n'Imana yonyine ubwayo yayiteguye. Iyo ni iyindi nzu izaza dutegereje, izaza gusimbura iyi ngiyi tubona. Ariko rero nubwo izaza kuyitimbura, tuyitegurira muri iyi ngiyi tubona iyigaragara. Nimwo dutegurira iriya nzu yindi nziza izaza kubaho. Noneho ijambo ry'Imana riratubwira ngo kubw'ubuntu bwinshi busaga twemewe n'Imana ihoraho, kubw'ubuntu bwinshi busaga. Ariko banza mu giswahili ariho bavuga neza, haravuga ngo kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu, hakongera hakavuga ngo kwa neema kubwa zaidi. Urumva hari neema kubwa kabisa, hari na neema kubwa zaidi. Ubwo buntu bw'Imana buje buduha gukizwa, ubuntu bw'Imana busaga bukatwemera noneho kutuba abakozi bakorana n'Imana.
kandi bibiliya ikatubwira ngo ngubwo mukorana nayo ngo mwe guherwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa ubwo mukorana nande ubwo mukorana n'Imana hari igihe dukora ubwacu twenyine tugakora mu mbaraga zacu mu bubasha bwacu ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo iyo dukora mu bwenge bwacu no mu bitekerezo byacu turavunika turaruha ariko iyo dukorana nayo turaruhuka Imana yavuganye n'umugaragu wayo Mose wari waramenye ibanga ryo gukorana n'Imana avuga aya magambo abwira Imana ngo Mana ngo niba bishoboka ujyane natwe ngo iyo ntuma tuze umbwire uwo dutumanye icyo ni icya mbere aramubwira ngo icya kabiri ngo nono niba utemeye kujyana natwe ngo ntudukure ino Imana iramusubiza iramubwira ngo Mose mugaragu wanjye nzajyana nawe kandi ngo ninjyana nawe nzakuruhura umva iyo dukorana nayo tujyanye nayo hari icyo Imana izikora mu buzima bwacu buraruhuka kuko duhaye dukorana n'Imana Imana itwikorerera imitwaro yacu yose amaze twebwe tukaruhuka haleluya iyo dukorana n'Imana turaruhuka kubwo ubuntu bwinshi busaga twemewe n'Imana gukorera Imana hari ibintu Imana yakoze mu buzima bwacu Imana imaze kuducungura imaze kudukiza imaze kuduhindura kuba abana b'Imana tumaze kuvuka ubwa kabiri Imana ikora iki Yesu aratwizera aratureba aratwizera iryo jambo narimo nditekereza uburyo Imana yatwizeye bikantangaza cyane Imana ngo iratwizera mutekereze namwe rimwe na rimwe umuntu ari mukunanirwa kwizera habe n'uwo bavukana ukananirwa kwizera uwo muturanye ukananirwa kwizera umuvandimwe wawe ariko ngo Imana imaze kudukiza idukirishije ubuntu bwayo butangaje Bibiliya iratubwira ngo ntitwakishijwe kubwa imirimo ariko ngo twakishijwe kubwa ubuntu bw'Imana ngo kubwa ubuntu bw'Imana Imana ngo yaratuzuye ngo idukura mbapfuye amaze ngo iratuzamura ngo mu buryo bw'umwuka itwicaza mu ijuru hamwe na Kristo Yesu ariko namwe mushaka mwumva aho hantu kandi habatangaza ngo Imana kubwa ubuntu bwayo Imana yaradukishije ngo twari dupfuye tuzize ibyaha byacu n'ibicumuro byacu ariko ngo kubwo ubuntu bw'Imana Imana iratuzura iratuzura none ngo imare kutuzura ngo iduhindura n'abazima na Kristo ngo imare kuduhindura n'abazima na Kristo Imana ngo iratwizera haleluya Imana iratwizera Imana igira neza cyane Imana yuzuye ubuntu yuzuye imbabazi ngo ni n'umutunzi w'imbabazi kandi ngo ni umutunzi w'ubuntu none ngo imaze kutuzura imaze kuduhindura n'abazima na Kristo ngo iratwimura ntiyabiki turekeye ahanga ariko ngo iratwimura ngo itwicazanya na Kristo mu ijuru mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umwuka kenshi dukunda kwibaza tukibaza ngo se tuzajya mu ijuru dute tayari turirimo turi mu ijuru niba turi muri Kristo Yesu yaratuzuye atuzurana nawe mu Bagalatiya haratubwira ngo ngo nabambanywe na Kristo ngo nyamara sinjuriho ngo ariko ni Kristo uriho muri nje none abantu nibareba ntabwo babona bambona ubwanje ariko ngo barabona Kristo uri muri nje Kristo ukorera muri nje Kristo ugendera muri nje uwo ni urimo aravuga ngo noneho niwe watuzuranye nawe atwicazanya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka ubu niho twicaye niho tugendera niho turara niho twirirwa turi he turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka tubiheshejwe n'iki n'ubuntu bw'Imana butangaje Imana ngo imaze kutwizera ireba ubutunzi bwayo ifite amaze kubera kutwizera Imana ikora ibintu bikuru bikomeye bibiri icya mbere ngo Imana iratugabira Imana iratugabira Imana ishimwe ndabona hari abagabo bakeya aba batari bakuru ariko kandi nabo baje babyumva mu mateka iyo umuntu yabaga yahawe n'undi muntu akamuha cyane inka
wumvaga n'ubuzima bwawe muri kuri uriya muntu waje unavuga icyo uvuze cyose ukavuga ngo yampaye inka ariko inka ijipfa igapfa igasigira umuntu ishavu ariko Kristo yaduhaye ubugingo buhoraho yatugabiye ibintu bitazapfa ibintu bitazashira bibiri navuga ngo si ibyo gusa si ubugingo gusa ariko iratubwira ngo amaze kutwizera Pawulo yaravuze ngo ndashima Imana ngo kuko mu banyabyaha babayeho haleluya abantu benshi ngo baje batinya kuvuga uko nguko ariko kandi Pawulo yaravuze ngo ndashima Imana ngo kubw'ubuntu bwayo ngo njewe nari umunyabyaha ukabije ngo ariko kubw'ubuntu bw'Imana Imana yangiriye ubwo buntu Imana ngo irambabarira ngo imaze kumbabarira kandi gakubabarira kw'Imana si nk'uko abantu abantu baje bababarira ariko bakibuka nundi munsi mwahura akavuga turatangiye kandi nurya munsi kandi nejo bundi kandi na burya wagize gutya kubera yuko bo bibuka ariko Imana yiravuga ngo iyo tubabariye ngo ibyaha byacu izibiroha mu nyanja ngo yitwa kwibagirwa ikongera ikavuga ngo uko iburasirazuba ngo niburengerazuba bitaje bihura ngo niko Imana yajyanye kuri ibyaha byacu Imana yabijyanye kuri Imana igira iti iratubabarira ngo imare kutubabarira ngo igira iti iratwizera ngo imaze kutwizera itugabira umurimo wayo icyakabiri Imana ngo imaze kutwizera imaze no kutugabira noneho ngo Imana iratubitsa tubibisonga by'Imana tubika ubutunzi bw'Imana kandi tububika he tububika muri izi nzabya zacu inzabya zibumba abarimo tubika ubwo butunzi bwacu tububika muri iyi mibiri yacu iyi mibiri imeze nk'inzabya hari ibintu bigera nko kuri birindwi byanditse aha mu rwandiko rw'Abakorinto Imana yabitse mu buzima bwacu ariko sinshobora kubivuga byose nyamara ndabinyuramo nihuta hanyuma tuje guhagarara kuri bibiri gusa amaze gira soze sigira abandi nabo umwanya kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia Imana yaratugabiye Imana imaze kutugabira Imana iratubitsa ariko ikitangaje ngo itubikiriza muri izi nsabya zibumba abarimo ibikamo ubutunzi bwayo ibubika he ibubika muri twe ubwo butunzi nibwo dufite hari ibintu birindwi Pawulo yaravuze ngo icyambere ngo Imana ngo yaduhaye ihumure ryayo ngo kuko ubwayo niyo nyiri ihumure ryose ngo nicyo gituma tujya tubona uko duhumuriza abari mu makuba no mu magorwa nuko Imana yatubikije ihumure ryayo iribitsa mu mitima yacu kandi mwumve neza iyo Imana ijya guhumuriza abantu ntabwo izibahumuriza nk'abantu ntiziza ngo ijye guhumuriza umuntu ngo imubwire ngo yego ndabizi kuko mwagize ibyago ndabizi yuko mwakomeretse ndabizi yuko mwahuye n'ibi oya ariko iyo ijya guhumuriza umuntu izimuhumurisha imbaraga zayo n'ubushobozi bwayo n'amaboko yayo umunsi Imana yiyereka Yobu yarahaye avuga ibyo yahuye nabyo Imana izije kumuhumuriza ntabwo Imana yigeze imubwira iti Yobu ngo ibe nk'imubwira iti Yobu ituzi kuko burya nahubutse amaze nkakurenganya kaguhora agatsi oya ntabwo ari byo Imana yagiyemo ariko ngo ibyo Imana yamweretse ni ibingibi Imana yamubashije ibyo yaremye iramubwira ngo mbese ubwo naringanizaga amajuru wari uhari ati mbese ubwo abana b'Imana baririmbiranaga ishimwe bitegereje imirimo yanjye bakareba ibyo nakoze amaze bakaririmba bahimbaza Imana ati se wari uhari igera naho imubaza ngo se ngo hari ubwo wigeze kurunguruka amarembo y'ikuzimu amen igera naho imubaza utuntu dutoya iramubaza ngo mbese ngo ibyana by'ibikona ngo iyo birira ngo mbigaburire ate se yo ibyo urabizi bibiliya iratubwira ngo Uwiteka Imana ngo ije ipfunyura igipfunsi cyayo ngo ibyaremwe byose ngo bigahazwa kwifuza kwabyo ibyaremwe byose ngo iyipfunyuye igipfunsi cyayo none irabaza ngo se yo ngo ibyana by'ibikona iyo birira
bihaye bimpamagara bisaba ngo mbigaburire aravuga ati ese urabizi ngo si yamasharamukwa uzi ibyo ngibyo uzi uko bijya bigenda hatese wigeze nibyibura se wafata imbogo ukayizirika ese wayishyiramo umugozi wawe ikagenda ikajya kuguhingira ngo se aho yakwemera kugusarurira igera naho imubwira ngo rebarewe yatani naremye ngo habe n'imvuvu zayo ngo izireba abafite amacumu ikabasuzugura ngo ikazibona yuko amacumu yabo asa n'ibiti byaboze iramubwira tese yo ibyo urabizi aravuga ngo mwami ibyawe najyaga mbyumvisha amatwi ariko uyu munsi ndakwiboneye ndigaye nikubise hasi mu mukungugu mbonye yuko ibyo navuze nabivuze ntabizi ariko uri uwiteka imana isumba byose imana ishimwe ihumure by'imana iry'imana yashize mu mitima yacu umunsi imana ijya guhumuriza yohana umugabo w'umusaza wari hariya ku karwa ka patimo ahorwa ubutumwa bwiza azira kirisito yesu ari hariya muri kariya karwa k'ipatimo yesu araza arahamwiyereka ntabwo yamubwiye ngo yohana we aya makuba wabonye ariko ahubwo yamweretse imbaraga zayo iramubwira ngo dore ninjye wari warapfuye ngo ariko none mporaho iteka ryose ngo ninjye wari warapfuye ariko none ndi muzima aramubwira ngo humura yohana ngo witinya ngo dore mfite n'ifunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu aramubwira ati nanesheje urupfu nanesheje n'ikuzimu ahasigaye humura yohana afite ihumura rikomeye haleluya reka nkubwire ngo n'uyu munsi mu buzima bwawe hari ibitagenda ariko hari ihumure riva ku mana imana irakubwiye ngo ibitagenda neza n'uwa mbere ndi n'uw'imperuka ati dore nari narapfuye ariko none ndi muzima nari narapfuye ariko mporaho iteka ryose ati dore mfite n'ifunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu ntutinye habe n'urupfu narwo ntiruzagira icyo rugutwara kuko ndahari ndi muzima haleluya dufite umutambyi mukuru wicaye iburyo bwa se uhora dusabira iminsi yose arahagaze iburyo bwa se haleluya imana ishimwe cyane uwo ni umutambyi mukuru kandi uwo niwe tugomba kwegera uwo niwe tugomba kwisunga uwo niwe watugabiye atugabira ihumure mu mitima yacu rije rituma ngo tubone uko duhumuriza n'abandi icya kabiri ngo yaduhaye guhinduka kuba impumuro ikwiza impumuro nziza ya kirisito mu isi yose impumuro nziza ikwiza impumuro nziza ya kirisito mu isi yose imana yaratwizeye imaze kutwizera itugabira umurimo wayo umurimo wayo ngo imara kuwutugabira itubitsa n'ubutunzi bwayo ubutunzi bwa mbere buri mu mitima yacu haleluya bwana asifiwe ndumva hari njyana umwanya mutoya ariko ubabere uw'ingirakamaro kuko hari uwanesheje hari uw'imbaraga hari ufite ubutware hari ufite ubushobozi hari ushobora guhumuriza ubuzima bwawe bugahumurika bugakomera kubera iki kuko nawe yaranesheje aravuga ngo uwo watugabiye yaduhaye ubutunzi butagira akagero paulo yarifuje ubwo butunzi aravuga ngo ibyari indamu yanjye nabihinduye igihombo ngo kuko nari ko ndeba undi mutungo hari umutungo uri mu buzima bwacu imana ishimwe imitungo yindi dufite yose harimo iyo bita ngo ni imitungo yimukanwa ariko nubwo yitwa ngo ni imitungo yimukanwa nta n'umwe uzawimukana ku munsi azarangiza ubuzima bwe ariko hari umutungo imana yashyize mu buzima bwacu nubwo tuzapfa tuzawimukana kuko nta muntu wawutuvuvunuramo nta muntu wawutunyaga ni umutungo utangaje uwo ni wo baze ni wo fondasiyo y'iyindi mitungo yose dushyiraho ariko uwo mutungo uratangaje paul yaravuze ngo ibyari indamu yanjye nabihinduye kuba igihombo ngo kubera iki ngo kubwo ubutunzi butagira akagero ubutunzi butagereranywa yari ko yitegereza akabona hari uwundi mutungo utagira akagero kandi ngo agomba gushyikira aravuga ngo uwo mutungo ni uyu nguyu ngo ni ukumenya kirisito haleluya kumenya kirisito ni umutungo utangaje kumenya yesu ni ubutunzi buteye ubwoba yaravuze ngo kugira ngo mumenye amuvugaho ibi bintu yavuze ngo akwiriye kumenya kandi njya nibaza ntese paul kubera iki yari kuvuga ngo kugira ngo amenye yesu
Hallelujah. Kugira ngo amenye Yesu, ese ntiyari yaramumenye? Ese yabaye intumwa atazi Yesu? Ese yajagaja muri bya birwa ataramumenya? Ariko buri munsi mu buzima bwacu tugomba kugenda tuzamuka mu ntera yo kumenya Yesu. Tumumenya none tukamumenya kugace, ejo tukongereka, ejo bundi tukongereka, tugakomeza tukagenda kugeza ubwo tuzamusanga amaze tukanyurwa n'ubwiza bwiwe. Arabwa ngo kugira ngo mumenye, ati menye n'imbaraga zamuzuye zikamukura mbafuye. Atese izo mbaraga zazuye Yesu zikamukura mbafuye ni izihe? Zirasa zite? Zifite ayahe maboko? Hallelujah. Ngizo mbaraga nizo zikorera muri twe. Imana ishimwe. Hallelujah. Sinzi nimba namwe mpaye mbyumva nkuko mpaye mbyumva. Amen. Izo mbaraga ngo zazuye Yesu nizo zikorera muri twe. Aravuga ngo ngizo mbaraga zamuzubuye nizi Imana yonyine ngo ntiyabonye kuko Yesu agomba gukomezwa n'imbaraga z'urupfu. Imana imuzuza amaboko yayo n'imbaraga zayo. Ngo nawe wenyine ubwiwe yaravuze ngo mfite ububasha bwo gutanga ubuzima bwanjye kandi mfite n'ubutware bwo kongera nkabusubirana. Aravuga ngo niba umwuka wiyazuye Yesu ngo aba muri mwe ngo namwe azabazura ku minsi y'imperuka. Pawulo rero yifuza ibyo bintu, aravuga ngo kugira ngo mumenye, menye n'imbaraga zamuzuye zimukura mbapfuye. Arongera aravuga ngo kugira ngo nje mfatanya nawe imibabaro ye. Igitangaje nuko turi mu guhura n'ibigeragezo ukamusanga twacitse intege, ugasanga turi ko turavuga ngo noneho ntibishoboka, noneho ibingibi byabaye sinzi ko bimeze. Ariko reba ngo tugomba gufatanya n'imibabaro na Kristo ngo tujye dushushanywa no gupfa kwe. Yamavuga ngo ahari nzabona ukongera ku muzuko w'abapfuye. Noneho ninkomeza gushushanywa nawe ngakomeza nkagendana nawe muri uku kumumenya, agaravuga ngo kugira ngo noneho umumenye hari ibintu ugomba gukora, hari ibintu ugomba kurinda, hari ibintu ugomba kuzigama mu buzima bwawe. Yaravuze ngo bijya bituma ngenda nibagirwa ibiri inyuma, amaze ngo nkajya nshaka gusingira ibiri imbere. Ati nicyo gituma mpaye mparanira kugira ngo nzagere hariya dutanguranwa. Umva bavandimwe bakundwa muri Kristo Yesu, hari icyo tumaranira. Ntitumaranira hano gusa, hano si ubuzima bwacu buzahekera, ariko turiko turamaranira hariya dutanguranwa, hariya ngo suko maze gutunganywa. Ariko ahubwo ndamaranira kugira ngo nzagere hariya, ngo ngere ku ntego y'umuhamagaro wanje, amaze ngo mpabwe ingororano zinkwiriye. Hari ingororano z'abana b'Imana kubwo ubuntu bwinshi busaga Imana yaratwemeye. Imana itugabira umurimo. Hallelujah. Turi mu murimo w'Imana, kandi muri uwo murimo Imana yabaye iki? Yesu wenyine ubwiwe niwe rufatiro rw'uwo mutungo. Uwo mutungo nawo twavuze ngo urimo ishami rimwe n'ihumure ry'Imana yashize mu buzima bwacu. Icya kabiri n'impumuro nziza ihumura Kristo ikamuhumurira ubugingo buhoraho. Ikindi ngo ni uburyo Imana yatugize. Hallelujah. Ngo kuba abahuza Imana n'abantu, ndetse ngo bagahuza n'abantu n'abandi. Muri iki gitondo mpaye nsomera iryo jambo, hari umugabo umwe wa telefoni yarambaza ngo ese ngo uracibuka wa mugabo. Ni umugabo wari waragiranye ingorane na mugenzi we, hanyuma yabwo tujya kumufasha, amaze tubereka uburyo bagomba kwiyunga n'uburyo bagomba gusubira hamwe, hanyuma yabwo barabikora. Arambwira ngo ese ngo uracyamwibuka? Ndamubwira nti ntabwo nari nkibitwaza cyane ngo mbishyireho umwete, ntariko ndibutse kuko ibyo byabaye. Ntariko rero ntabwo ari igitangaza, kuko ni umurimo Imana yaduhaye. Uwo Imana yawushize mu buzima bwacu nicyo cyatumye Bibiliya itubwira ngo ariko noneho dufite ubutunzi mu nzabya zibumba, ubutunzi bw'umwuka, ubutunzi butagira akagero, ubutunzi butagira uwaje kubukuramo, ubutunzi tuzimukana tukabukura muri iyi si tugahambanwa nabwo kandi tukazazukana nabwo. Uwo mutungo turawufite muri iyi mibiri imeze nk'inzabya, ariko iyi mibiri nisenyuka dufite iyindi mishya iva ku Mana, kandi uwo mutungo wacu dufite tuzawimukana. Mbese uwo mutungo urimo kumva ufite
urimo kumva ugendana, ese uwo mutungo urimo kumva uri muri wowe, urimo kumva waragabiwe, ese uja wiyumva kuko Imana yakwizeye hanyuma yabwira kugabira, ese niba yarakugabiye ushyiyumvamo gute? Ubyumva ni ibihe byishimo, ubyumva ni uwuhe munezero? Imana yaratwizeye. Imana imaze kutwizera igira iti iratugabira, Imana imaze kutugabira igira iti iratubitsa. Ndetse Pahoro yaravuze ngo yatubikije ijambo ry'umwuzuro, ijambo ry'umwuzuro. Ubwo nibwo butunzi tubitse mu mitima yacu. Imana yatubikije, Imana yatugiriye neza, Imana yatugabiye. Sinzi nimba iminota yanjye yari ikiriho, ariko icyo nshatse kubabwira ni iki ngiki uyu munsi, ni ukubabwira ngo mumenye yuko muri iyi mibiri yacu imeze nk'inzabya zibumba, ibitsemo ubutunzi butangaje, kandi hari imbaraga nazo z'umwuka wera zigenda zidufasha kugira ngo dukomeze tuzigame uwo mutungo ukomeze ube muri twe. Imana iduhe umugisha mugire uwo mutungo mu nzabya zibumba. Reka dusenge. Urakoze Mwami Imana yacu, urakoze kubw'ijambo ryawe, urakoze kubw'umutungo mwiza watwizeye ukawutugabira, ukabuduha kugira ngo tububane muri ubu buzima, kandi muri ubu buzima wabuhinduriyemo amateka kugira ngo dutunge mu buzima bwa Kristo. Si ubuzima bwacu gusa, ariko harimo n'ubuzima bwa Kristo buhora bwigaragaza mu mibiri yacu, kandi muri iyi mibiri izasaza, muri iyi mibiri izashiraho, ariko ikaba ibitse umutungo utangaje. Urakoze Mwami kuko twumvise, kandi urakoze kutugiriye neza kubw'icyubahiro cya Kristo Mwami wacu. Amen. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umwuka. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.